ashize hamwe akera ku mbuto z'urukundo shuti abateze amatwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico umuseke weya mutegurirwa n'umushinga la benevolencia. Ushize havugwaga iby'uburwayi bwa batamuriza. Uriya mugambi mubisha se wacurirwa gashema yaje kuwusimbuka. Reka ntangire mwiyumvire. Mbega umuntu usa na shema. Ariko subundi buriya siwera. Yabafungi igise cyangwa kuva ryari. Urajya hedi. Mwaramutse bwana polisi. Waramutse. Ngiye gusuhuza uriya muhungu ndeba mu idirishya. Garukiraho. Birabujijwe kwegera cyangwa kuvugana n'abantu bafunzwe utabifitiye uruhushya. Ese? Ni mumbabare ntabwo nari mbizi. Shema se nawe arafunzwe. Arafunze nyine. Eh? Kugira ngo se mwegere musuhuze bisaba iki? Eh? Niba ari ukumusuhuza gusa ngaho genda ariko ntutinde. Murakoze. Yo. Uziko nari nayobewe niba ari wowe cyangwa nibeshya Shema. Uraho. Ndeka nanjye ndibaza niba ndaho mukahirwa we. Ndanga ngakunda isi nubwo mbona itanshaka. None se wari waragarutse no Shema? Ko naguherukaga nkurabutswe mu mugi ukancika tutanasuhuzanyije. Nari maze iminsi itatu gusa ngarutse none dore aho nakiriwe. Ihangane ntabwo ariyo maherezo niba waguhohoteye. Ubundi se barakurega iki? Ubaka kanyuzi yikoza amakosa? Ibyo ntabwo nabona uko mbisubiza wabibaza uwamfunze. Icyo nzi ni uko ndengana kandi ndabimenyereye niyo mpamvu ubona nabyakiriye. Oya mbwiza ukuri mpisha Shema. Nuko. Yego kwihangana ni byiza. Ariko kwihanganira karengane byo numva nta gushuka kubigira intego rwose. Ugomba kukanga kugira ngo ushobore kwerera n'abandi imbuto zo kugatsinda. Mbabarira wigire muri gahunda zawe mukaye. Bigumye kuntaye igihe. Rwose ndumva ntawe nicyo ngusubiza ku kibazo mbaza. Warayemo se cyangwa bakuzanye muri iki gitondo? Narayemo banzanye nimugoroba. Bande se? Tureba reba abapolisi ubona hariya. None se bagusanze mu rugo gusabara gushorera bakuzana. Mwahuriye mu nzira. Mbabara rwose umbwiza ukuri ko byagenze rwose. Namenye nkubwira iki se mukaye? Ko nari nibereye mu rugo nitegura kujya kwa muganga gusura batamuriza. Hanyuma nkabona baraje ngo ninge imbere tugende. Batanakubwiye icyo bakurega Shema? Ntacyo niriwe mbabaza kuko bahise banyere ku rupapuro rubaho uburenganzira bw'ukaho bambona hose bahita bamfata. Nyagasani Imana, nibura nta n'ubukeka mufitanye ikibazo se? Yewe, uretse batamuriza nta wundi nzi twaye dufitanye ikibazo. Oya batamuriza aracyagukunda wimukekera mu bashobora kukugirira nabi Shema. Kandi ubwo mwagiranye ibibazo, yemera ko ariwe byaturutseho, yiteguye no kugusaba imbabazi. None se ko nzi ko ariwe wenyine dufitanye ikibazo? Kandi baje kumfata ngo bakaba baroherejwe na musaza we na meya. Urumva hari undi nakeka koko? Ariko ko mbona muri iminsi usigaye uri umunyabwoba cyane Mariti. Umuntu akeneye imara agakena n'ibitekerezo koko? Sinakubwiye se mujye. Dore buriya kudutumaho ngo kugurukwa mu byukiye ntiyabasha kuziwawe mu nama byari kutwikiza. Ubonye ko dusanze ikina n'abana be nta mbogamizi yatubona agatangira gushinyiriza. Ariko se ubundi murabura nashobora kujya urwana koko? Muzi ko naracyane ziramvune natewe niramanuka mugenga nawe mbarubuke. Hari ukubwiye se ngo ufate intwaro ujye kurwana? Ko icyo tugukeneye hari ibitekerezo? Ibitekerezo se? Aho tubwira uko twabona imbarutso yo gutera abanyamuhumuro. Naho abo gufata intwaro no kurwana bose batubuze. Erega mwijya kure imbarutso yo yarabonetse. Hasigaye kwiga uko twayigeraho. Nitwica samvura ukundwa n'abantu benshi bose bazumva ko yishwe n'abanyamuhumuro. Maze duhite dutera tuvuga ko rwe tugiye guhorera. Urumva atari byo? Nibyo rwose. None se guhohotera samvura w'inyangamugayo mwapfuye kwitwaza ifungwa rya Shema ko nayo ryaba rifite ishingiro? Oya samvura agomba gupfa niyo kutaba gushaka impamvu yo gutera aratubangamiye. Ngaho ninde ugira inshuti z'abanyamuhumuro? Niwe. Ninde wanze gutanga umusanzu? Niwe. Izo zose murumva atari impamvu zituma agomba gupfa? Ngaho Martin nasubiza icyo kibazo ndumva ari ushaka kumurengera. Umva mwabagabo mwe nabahishe. Rwose nk'uko nabwiye ubushize njyewe numva cya gikorwa cy'imyigaragambyo numva cyanteye impungenge. Impungenge ki se? Wabonye iriya misega ingaha ariyo yadutera ubwoba? Yego kuba bake byo ni bakeya nko kubivuga. None se
ariko byo ibyo bigaragambye akabavuga byanteye kwibaza niba batazaboneka benshi babakurikira umva nawe yenga washyira ku munzano tubwire Mariti ari twe tuzatera tugiye kwihorera ibyo abanyamuhumuro badukoreye ari na ziriya ndindagize zijya kwigaragambya ngo amahoro amahoro urumva kuri kuri hehe ko eh ngaho tubwire cyane ndumva kuri kuri kubavuga amahoro ntunyumvira kuko rwose nge namaze kubona ko inzira y'imirwano atari bwo buryo bwo kumira amakimbirane ahubwo bworoherane imishyikirano niyo nzira nziza yo ariko uziko babivuze kuri koko Mariti ngo nta kintu na kimwe umuntu ageraho kitamuruhije uretse kubimbwa aka kanya pe imyigaragambye iguhinduye ibitekerezo n'ukuntu wajyaga ugira imigambi ya kigabo wegumye kumuhendahenda mugiye mureke rwose niba adashaka ko samvura apfa ngo tubone imbarutso reka bari we twica ngaho se nyine suruzi ntabwo twaje gukina hano Mariti akundi rwose iki gihe turimo niki bikorwa si cy'amagambo no kujenjeka urabyumva neza kandi kuva ara twumva imigambi ukaba kudushyigikira kuva ubu nawe tujye kugufata nk'ikitso ubundi kukwikiza n'ibizatunanira cyane akundi oya nisuyeho mujyanga nawe mbaro buke ibyo muvuga bifite ishingiro none se ahubwo se mwamba cyasamva cyazapfa ryarira iryo ni ibanga rizwi nabo twahaye ubwo butumwa witwinje amenya ko ari vuba gusa kandi namara gupfa uzajya tujya gutera nta kundi oya ako kanya rwose tubihemureho aha daraho ni bere ye nahugutse noneho manyo nawe mbwira icyo nyifuza ndasaka kwifotoza ego ariko kansotora neza kuburyo ibi bihanga bitagadagara kuko nshaka ifoto yo gusiba mu kinyamakuru wabisobora gafoto oya wiseka ubwo se nagufotora ne kuburyo ibihanga bitagaragara byo cyokora cyeretse ngo ufotoye nko mu bitugu cyangwa ngo ufotora nyamara urateka kandi bikomeye gafoto ngiye ukuri niba utazi gufotora ukuyemo ibihanga nigira ahandi ngewe nzi ko mfotora umuntu kari ubwo nyine n'ubumba umunwa ukabihisha ntibizagaragara nanagize ngo ni ifoto yo koherereza fiance naho ngo niyo gushyira mu kinyamakuru urashaka kwiyamamariza iki se noneho manyo hava winsinyagurira gafoto fiance se data mukuye hehe ndashaka kwiyamamaza nisakishiriza umufasa imbeho y'igicuku yandembeze kare koze se erega n'ubundi nk'umukobwa abuze umuranga aheze mwa nyina udakote data ubwo utanciye intege nk'abandi nagiye ngise inama gatoto ubwo rero nintangira kugufotora nkibagirwa nkubwira ngo useke kuko aribyo nsanzwe mbwira abandi bose mfotora wowe ujye umenya ko nkubwiye ngo ubumba umunwa erega abo inyigisho uko nifotoza nagutanze kubona izuba wa mwana we reba akasi nta gakino aka kantu reba nazingazinze nya nako gushyira aha havuye amenyo ngo nimbumba umunwa we gutebera mu bihanga witeka yego nashyira mu masubumbe ndebeze reba ariko ubundi gafoto uko maze gukura waretse tukumvikana tukabirangiza ntiriwe ntanga iryo tangazo nanjye wanyemera se ko mbona wishakira ababosi manyo ubuze ko yatakaga se ntakora uko abonye ababosi narababuze ariko nawe ndabona uriya umusore usobanutse da niba wumva iryo piganwa waryitabira umbwire ngo uhe amahirwe yo kuritsinda banza umbwire ibisabwa ngo umuntu yemere gupiganwa se reka mbanze nkubwire ibihembo biteganyitwe uzaritsinda wumve ukuntu yaba abyungukiyemo se ngahambwira ngo uteze yombi umutungo wose mfite uzabuwe kandi mutegeke kujya aryama kare akabyuka atinze wiseka yewe niko bimeze komeza niyumvira iby'umutungo naho ibyo kuryama kare nkabyuka ntinze byo ndumva ari nk'igihano ye ko nkizera mfite umufariso nepa kandi nubwo wavuyemo umwenda ariko nawugurira undi mfite imigodi itatu y'inkweto n'amakadi atandatu yuzuye amatupa nkuyemo yabaye ingorozi ubwo urumva ntakize se witeka rwose gasotode rwose witeka niba mbanza gufotore tubone kubiganiraho neza amanyo nubwo njye nta gatuza ko gupiganwa ariko nabishishikariza ababishoboye samvura se ko hari isukane bw'igihingura ariti n'isi imihingire yanjye aba ari ihe ko ari nabwo mba nkigeramo ese erega na sitaziya twabonye umushyitsi ngwino umusuhuza umuhe n'agatebe ashyikeho hari umushyitsi se eee dore se ni Maritini ni Maritini washindagiye wabashije gusindagira akagera hano
Eh, Imana ishimwe cyane rwose. Mariti, muraho cyane wabashije guhaguruka. Muraho se. Hobe. Girinka. Muraho. Murakoze. Muraho Mariti. Ugore rero nusha kujya ushimira Imana. Uvuye kure Mariti. Uvuye kure pe. Wakarekwa. Ngaho ni karibu tambuka wicare manze n'ikiza uburimiro. Je tuwe tumena ha abiri. Se mugira ngo ndicara ko ntigenzwa n'ikintu gikomeye kandi kibanga zamvu. Uteke? Kibanga. Eh, kibanga. Urabutaje kudusaba ya misanzu yanyu yo kugura intwaro kandi. Ah, twaba harwa. Dore niburiye nawe kwigura kumwe. Ariko igihe mwahereye. Ako zubundi ko kugiye mwasaye sabiye. Ho ntimubaze kugira yo kuba ku ruganda rwaza ahubwo. Arekera gucuza abantu twabo mumashakira ibyishye ko ataragakiza amashakira koko. Kandi gakize. Nyabura nibo vuke borova mu kenge batamya ko nakandagira anga. Kaje mu kingo cyawe samvu. Bize nibyo. Naye byo mvuka byo rwose. Nange ndabashyigiye kuko namaze guhinduka. Nuko nuko niba warabashije kwitandukanya na ziranyanga biramukuko. Wagize neza cyane Mariti. Reka reka Anastasia we. Nihoreye buri yawasangaje kutuneka. Ubona namugenga namba rubikiye ukazahinduka. Aha. Yego kuko nabaze mfatanyije nabo mu migambi yo kwivuna abanyamuhumuro. Ariko burya kakabyina mwabyinaga mu myigaragambyo. Kareka kubiye amagambo meza yanyuze umutima mpitamo guhinduka. Nuko nuko. Yego shenge. Numundi burya koko umusemburo ntukorera ubwinshi. Birashimishije cyane rwose ku icyo gikorwa kitapfuye ubusamaritini. Nuko nuko pe. Nzi neza kandi ko byayundiye benshi nuko batigaragaza kubera ubwoba. Bamwe muri twe byari byarabaciye intege kubera ukuntu iyo myigaragambyo yashojwe nabi. None ubwo hatangiye kugaragara imbuto nziza byeze. Tugomba gukomera kuri urugo rugamba. Reka n'ubundi babivuze ukuri. Imbuto y'umugisha yera ku giti cy'umuruho. Njye byo rwose. Bababwiye byinshi. Nuko nagomba gutinda ngaha. Kandi muramenye ndabingize ntazagenda umenye ko nakandagiye aha ngaha. Oya humura tubwire ntabwo twakubomara iki. Tubwire rwose wumva. Dore unsanga no kubaburira ko bashaka kubagira nabi. Kuki ugize ngo murebaho mwahungira? Gahorero kandi mana yanjye ugize mu. Abo ngo nibande se bashaka kutugira nabi Mariti. Mukize kandi. Ariko. Ariko mana. Nimbaza byinshi cyo mbabwiye nuko abaciriye ibicu. Ye. Kuva uyu munsi namushaka kubaho. Nimwongeye kuranga. Mwakaga. No turabigira dutese. Reka nkomeze njye kubura n'abanyamuhumuro. Koko bavuze ko numara gupfa. Inde. Bazahita batera. Bitwaje ko bagiye kuguhorera. Aho ntunyumvira? Haguruka duhunge sambo. Aho no kandi ntabeshe. Mariti numu ntabwo abeshe rwose. Uribuka ko nubushize twari twaburiwe tukabita inyuma y'amatwi. Ntiwabuze kubona ibyabaye ibyakurikiye. Bakarinda iyo badusanga mu haguruka tugende sambo. Sinongera. Ntazajya wihutira kumva ariko witondere gufata ibyemezo. Mbwira rata Mariti. Ngo bashaka kutugirira nabi nibande ngo baraduhora iki ngo nibande ariko abagizi banawe babura bahora abantu kisambu jyewe maze uri kuhangi rwo kubaburira ahasiga nibavutse ubuzima sinzabobazwe icyakora urakoze cyane nyagasani we ndabasabye kandi bizabibanga nibanga urakoze igende koko nange ushobora kunkoraho igendere wakabyara urakoze turabigira gute mana nyagasani sambura mugabo wanjye rwose ko mbona nta kintu bikubwiye waje tukagenda waje tugahunga oya inzira zikigenda oya rwose nahunja kuko nakemeza ko biriya Mariti natubwiye ari ukuri ahubwo ngenda akeka ko ashobora kuba yaje hano ari ibyo aje kuneka ntaho tujya rwose humura ariko sa umupolisi we rwose uranshakaho iki ko ntigeze nkuregera ko wari wamfashe ku ngufu wampaye amahoro mbabarire nagerageje kukubaza neza wanga kunsubiza rero madame Azera ubu none ngiye gukoresha ububasha mpabwa n'itegeko urakumbwira amazina yawe nitwa Batamuri Semerance umusore witwa Shema waba umuzi se namuzi ariko icyampa inama yo kubagirwa ko twigeze kumenya na rukuza humura ubugome yakoresheje agufata ku ngufu ubutuma wifuza no kumwibagirwa azaburyozwa oya wemwe mugeraga y'icyaha ntabwo Shema yigeze amfata ku ngufu rwose nuko utamuzi n'inyangamugayo ndashobora no kubitekereza none se niba ataragufashe ku ngufu mukaba mwaramufungishirije iki ye ngiki mwamufungishije no gufunga se kandi arafunzwe ihangane ucece kumbwire neza ko ikibazo kimeze di kugira ngo niba narengana ashobore kurenganurwa ihangane umbwire nakwinginze mbabara urubanza umbwire waje kuberegera Shema kugira ngo ajye gufungirwa ubusa yarezwe n'abari bababajwe n'uko yaguhohoteye mbabara wawe tujye kumufungura rwose baramubeshyera ntacyo yanwaye
Gute se kandi bivugwa ko bakuzanye kwa muganga babukuye iwe wagiye uri muzima. Ibyo byo niko byagenze. Ariko byatoye namakosa yange saye rwose wa mu police we. Gute se? Ndagusabye kubyumva ko biri kandi ugende ubivuge uko bikubwiye. Cyangwa niba byashobora kunshakira urupapuro muhamye mu nyandiko uko bamubeshyera. Urashaka ko ngenda nkavuga ngo ikise? Ngiyoso mfite nibanga mu police we ariko reka mbikubwire kugira ngo nibura umfashe kurengera uwo muziranenge. Mbwira rwose humura nanjye sinamye nibanga. Shema twarakundanye birenga imbibi ku buryo twateye benshi ishyari. Hanyuma urukundo rwacu ruzamo kidobya kandi bitewe nanjye ndumva ratari we mukuriye kubirenganyiriza rwose. Komeza umbwire ndakumva. Ni njye wijyanye we nshaka kumusaba imbabazi z'ubuhemu namuhemukiye si we wantumiye rwose. Ngira ngo uzo mbabazi nazima dusubukure gahunda z'ubukwe bwacu. Bazambwiye ko ya cyore umukobwa w'abandi se bwamfanye se batamuri batamuriza batamuri arameshema urambabaniye. Icyumba Samvura n'umugore bararamo ni kirya cyakamitara. Tukira inshuti se ntiyahuraga anyinjizamo agiye kuma inzoga yimye abandi. Niba ubizi neza rero ubwo nicyo ngiye gutera mizi grenade kugira ngo tutamushayo kabura amagara. Ahubwo avuga buhoro batumva. Buri ubwo bacanye bashobora kuba bari maso mu gihe. Reka ntabwo ari maso. Igihe twajujuriye baba batwumvise bakagira bati yema. Terafuba rero tugire tugende batadukiraho tukafatwa. Kandi uraterana ubwitonze itakugarukira. Numva ngo ugira inadi idateranywe ubuhanga ishobora guhita n'uyiteye. Njyewe narabyitoje neza ntabwo wabinteye. Ahubwo uhuze kwibuka kuryama hasi kugira ngo amabango yawe ataguturikiraho. Ubu se ntabwo tugomba gutinda hano tutahafatirwa. Umva icyo wowe ngusaba gukora mbaruguke. Yego. Ngaho kusanya imbaraga zawe zose utorere iki kibuye. Hanyuma uhita ugikubita kuri iriya dirishya rihita rigwa imbere. Ako kanya uhita uryama hasi. Yenda byumvise. Ubwo nyine nawe urahita urikurikiza iyo gira inadi. Ngaho terura ndabara gatatu uhita uyitera uryame. Hanyuma nanjye nivuga ngo kane mpite nyitera ndyame. Kiraremereye cyane. Ngaho utangira ubarize mu gihe. Rimwe, kabiri, gatatu, kane. Ariko se Sangura na Anastasia ko ntawe bakuraga abagenzi banjye ubu koko bavukira ubuzima we yabahoye. Ariko ubwo urumva ibivuga bifite ishingiro koko rita. Umwanzi w'abanyamanzi bose muramuyobewe si abanyamuhumu barundi. Uyu munsi ni Sangura n'umuryango we. Ariko niba tutagurutse ngo twirengere ejo n'umwe muri twe. Ibyo mvuga byose ubuge ndumva ibintu byambera amayobera rwose. Ngira ngo ababisha batwaye n'imirambo yabo ubu koko igihe twatabururiye kuva mu gicuku bikimara kuba tutaragera ku murambo n'umwe cyangwa nibura inkomere. Ahubwo gira inaduze icyo ari cyo gihana we wivugisha utyo. Ubu yaba funyanze babaye nk'ibinonko nk'ibi byose twagiye twigize iruhande none nawe ngo imirambo. Ibyo nanjye ndabyemera kuko njya numva ngo iyo nkenyera vungavunga ntihagire n'ubona agasigazwa k'umuntu. Ariko se tubura naho turaso twaba twatarukiye kuri iki kibambasi kimwe cyasigaye gihagaze. Nyabona mukubita isoka neza mudashinyagurira izo nzirakarengane. Niba tugize amahirwe tukahabona abavandi ntasa ubundi mbara ubukeye nawe mama. Ariko mbona nk'ubugome bw'abanyamuhumura murabuyobora bashobora no kuba batabateye igirade nk'uko tubitekereza bakaba babateje amahembe. Icyakora mbara ubukeye twapfusha inshuti n'abaturanyi ariko ntidukure no gupfusha ururimi tugitira abanyamuhumura tutaramenye uko ibintu byagenze. Si uko se Gihana mwana wanjye ubwo hatumijwe polisi leta izakora iperereza aba ariyo izashyira ahagaragara abagome babikoze. Naho kwihutira kugerekaho abantu ibyaha nta bimenyetso dufite nabyo ndumva. Ikintu nashaka kubwira mbara ubukeye ni uko ibyo uvuga ko baba babateje amahembe igihe tutabyemeranyaho. Ahubwo nakeka ko bashobora kuba babatwaye batarabica ngo bajye kubica urubozo ubundi bagasiga bateye igere ntate mu rwego rw'ubugome gusa ngo banabasenyere gusigara n'itongo. Ahubwo rati ibyo birashoboka. Naho ubundi rwose igihe twaherereye ishyano rikigwa dushakisha kugeza ubu
nibura hagombye kuba hagaragaye agasigazwa niyo kaba gato. Rwose. Oya, oya, ntibishoboka rwose. Ibi ni tugomba kugombye kubyihanganira. Umwana wanjye Shema bagize barya baramufunze bamuhora kirakirara cy'umukobwa wabo. None nasambura baramwishe pe. Ubwo murumva asigaye iki koko? Nakubwiye ko utagomba gukomeza kwikora abanyamuhumuro ntajyanye ubifitiye imbarubuke. Yego twese twifuza ko abagize ba nayo batahurwa. Ariko nitwakomeza ngo nibakanaka nagiye ntajyamye dufite. Oya niyo byaba byakozwe n'abaturutse muhumuro gagihana mwana wanjye ntibyaba imbarutse yo kubyitirira abanyamuhumuro bose. Ahubwo gihewe hari akabazo k'amatsiko nshaka kwibariza mbarubuke. Umbaza umbaza iki ko numva tutavuga rumwe ku bibazo byagombye kutureba twese Rita. Ibyo ni umuhungu wawe bigomba kwigwa neza. Samvura horo gaturwanya singaho niwe bahereho. Kuki bitabatera guhinduka ko mureba twagirishwe koko? Erega nicyo ni kibazo kitagomba kwirengagizwa dawe ya. Abanyamuhumuro baza kwica bagahera kuri Samvura utarugize icyo batwaye. Cyangwa ahubwo yakwicwa nawe yarabangamiye mu bikorwa byabo bibi. Ehe, mbisamba bise nigendere ndumva tutabona ibintu kimwe. Nabeze n'ubundi barabahwiragije byararangiye. Ariko ubundi bakomerekejwe n'icyaha umuganga no mu musaya w'iburyo mbaruhuke. Kandi ndakwisabye Rita. Aha saha nakomeretse ninjoro nza gutabara. Niko se muke. Barabukiye ko taje muri inama, aho niyawe yatwikasira. Oya ho murambara bukiye turi kumwe nuko yatabaranye n'abandi kwa Savura ngo twumvire ibihavugirwa. Ni sawa. None ushobora gutanga izi nama tugafata imyanzuro. Natwe tukajije tukajya gutabara. Arimo yavuye amahorora. Kuko numva ngo ngiye natereke nyitewe n'abigiri. Oya kishika Mariti. Ntacyo ataza kugira ukumva akamenya ko aritwe twabikoze. Cyakoze mbarubukeye w'ibimanyu byamukomerekeje ariko si cyane. Ese. Ndabigutekereje neza turangije inama. Ese. Nimwegeranye turangize icyatuzanye bavandi. Maze tubone igihe cyo kutabara inshuti yacu Samvura twakundaga twese. Inshuti rero kandi bavandimwe banyabumanzi. Ngira ngo sinirirwa mvuga byinshi mwese ibyabaye ku muturanyi wacu n'inshuti yacu Samvura mwabyumvise. Muri mwe harushidikanya ko yahitanywe n'abanyamuhumuro se kandi? Harushidikanya? Ariko rogeye ndumva mbere yuko twihutira kujya kumuhorera. Ahubwo twagombye kubanza tuka Ceceka wirogoye inama ntawe guha ijambo Mariti. Wowe ntiwongera no kugira icyo uvuga. Tuzi kuri umurwayi. Ngira ngo n'impanuka wagize yagukoze no mu bwonko. Ahubwo se Mariti ndikuvaga ariko nagumye kukumva n'amagambo y'urucane intege. Aracyakora iki hano? Mwamwirukanye akava muri iyi nama. Nyamara rwose murambeshyerara. Ndi kumwe namwe nuko nashobora kubaherekeza. Ngaho rero taha n'ubundi iyi nama si y'abadafite akamaro. Nubwo uri ikigo ry'icyacu. Ariko nanjye singushira amakenga ngaho taha. Ye abashyigikiye ko twajya guhorera Samvura nibashyira amaboko hejuru. Ye ndabona twese duhuza ishyaka. Nimumfashe twihe amashyi menshi cyane. Ya rwose abanyamuhumuro bakabiza akajogo. Tutabacubije bazatwongeraho uburimiro. Ngaho bafashe Shema baramufunga. None nasamvura umugabo w'amahoro baramuhitanye. Ako kaba ari agasuzuguro. Nibyo rwose. Ariko se muranyemekeje mu mwabagabo mwe. Oya utadusubiza inyuma nsigaye numva ibitekerezo byarasubiye inyuma Mariko. Umugambi turawemeje. Kudahorera Samvura nanjye ndumva ari agasuzuguro gakabije. Igitekerezo cyo kwivuna abanyamuhumuro ntako gisa rwose. Ahasigaye buri wese akore ku ntwaro ye. Hari utarayihabwa? Oya. Ariko njye nyine nyinshi. Nijoro mu masaha 5 duhurira aha. Buri wese yitwaje intwaro ye. Ubundi duhorera umusaza wacu Samvura. Oya nibyo rwose. Murishimira intambara. Ariko nshuti zanjye mumenye ko nta usangira n'udakoramo. Niyo Samvura yaba yishwe n'abanyamuhumuro nk'uko mubivuga, igisubizo nticyabonekera mu guterayo kuko mushobora no guhohotera abatarabigize mu ruhare. Tugomba kubatera. Nyabusa ngo babitse umenya abana bariye. Habe ngo basigate n'akagufwa. Nibura tujya tureba imva bagahambyemo rwose. Urambwira iki se manyobwa njye siho ndahoze kuva nijoro ako kandare ngo ni grenade kakimara guturika. Twashakashatse. Habe ngo tubone naho turaso twatarukiye. Rwose abantu bose urupfu rwa Samvura rwababereye amayobera.
nagende tambura ramba baze uko no momente zise twaye twaganiriye ku kibazo cyanje akambwira yuko hari igitare yasakaga kundangira manyobwa nawe aho wababajwe n'ibyabaye wibibarijwe nuko atakurangiye umusore mfada none se mbaye koko yagira akababaro kanje kandi mbabaye gafoto aha nyibwira niba yamafoto warayo ushoboye kuyahanaguza kuko nyasaka byihutirwa ikinyamakuru nsaka kuyoherezamo ngo gicapwa mu mpera z'icyumweru ubwo rero ntinze ninjye waba wihombeyemo bayanzaniye nonaha dore ngaya nanjye sindana yareba ariko akira nayo ureba Nyagatane mana yanjye gasoto manyobwa ko bavuga ngo ndi mubi iki gikecuru kimeze nk'icyatera umuntu mwako icyo ni icyahe wakanyago ko witu kaza kandi ubona ari wowe manyo ute ngo ndeba ari nde ureba ari wowe ariko ziko bugiye utukana mu cyayenge gasoto uteze kandi manyo niba udashaka kujya muri iryo piganwa wa mbende neza utansebeze koko aha nyamara si ugutukana areba neza ni wowe manyo nushaka umbwirenza n'indorerwa mu wirebe dore rwose ni gusa ubu ngubu y'iminkanyari yo mu maso imeze nk'uduhene batabambye neza ndayifite njyewe ikibatsumba niko gasoto ibi ni ibiki atansiyo yita amafoto y'abandi hasi manyo amaze ubwo ntubona ko hari yatangaho hasi hamenetse amazi aramaze di aramaze njyewe manyobwa ibyo ntacyo bintwaye nsatse ntajya no kuyatugunya mu ruzi nyamara kandi ugatinyuka kanuka ngo njyewe manyobwa nsanjye nta n'isoni nsubita amafaranga yanjye ya vanti naguhaye njye kwifotoza handi di si wowe ufotora wenyine niwangaye amafoto yose ndayaca kandi urashaka amani manyo sanuye amafoto vuba se ntayo nguhaye utaranta abantu ukuntu abandi ubafotora bagasa neza njyewe ukamisura ikanga abantu none se nk'ubundi ngiye kumva mfotora umuntu ukasa ngiye bakubwiye ko ndimo ndi imana uransubiza amafaranga yanjye ye nyamara uranshaka ka munani uragira ngo ubwize iki koko emera ko utazi gufotora umpa amafaranga nyamara rubanda rw'umuntu yenza cyangwa mwamuza aho mwiyahuriye ndabi ngiye ukuntu umuntu watebeye mu bihanga n'ubutamwa bukaba bwahoberanye nkaho uye no kuransubiza amafaranga yanjye niba ushaka amahoro none se kutagira amenyo urumva koko wagiye ifoto nk'iyo yafite manyo ntiwambwiraga ngo ninseke nkabumba umunwa nk'uko wari wabimbwiye se babarira none se hari aho nagufotoye wabumbye umunwa ukabona ifoto ije wasamye cyangwa useka ndebi nayo pe ndebi iki se ubona niba uri iyo hapfa imwe indi gasigana iyi ko ntimyetse umunwa watebeye mu bihanga kuko nta menyo iyi ngiyi ko nayo nashyidemo ka kantu kuko itabaye nziza ko mpa amafaranga yanjye yaba amafaranga yanjye bikabyimba byibuke ko nanakubwiye ngo bimeze nk'aho wariwe n'inzuki ibyo bisobanuro byose utanga n'ibyo ubusuranzubiza amafaranga yanjye niwanga ndege kukurega uyambe ubi nabwiye nyishura nayasigaye nayo nagwambaye nabwo nabwo hano nyishura nayasigaye pe urangira mu bikandi ndi mwizi kibatsumba ngiye koko ubwo wagize vuba ko tutagira tugusize mama reka gihe na mwana wanjye ndahambira mpambura nabuze icyo njyana n'icyo nareka ngireke ibyo utarahambira ngo ufashe uhunga ntabwo atwara ibintu byinshi rwose areba iby'ingenzi twizere ko wenda tutazatinda ibibazo bizarangira vuba era kuri izi nkoko zanjye sinazisigara zo na turiya ducuma ariko mama kuko ubu wajya guhunga ugahungana inkoko n'uducuma usize agasafuriya ko gutekamo cyangwa akambaro n'agafuka agakoma niwe ugafite ibintu nibishaka rwose byose bireke uze dukize amagara yacu gusa samvura na nasaze basize bike yemwe kwa rita mwiriweho turashakira mva baraje gihano mwana wanjye wewe si wawe wagumye kwitinzatinza none ukaba ni Maritina basuhuzaga ese ko umeze nk'aho murimo kwimukarita none se niwe utamenye ibyabaye kwa Samvura Marti reka da ubu buri muntu ugukiza ubuzima bwe ariko ni muhure Samvura na Stasia bashobora kuba batapfuye burya batapfuye si ubu bari iwabo Marti nibagende ubu bamaze kuruhuka imiruho y'iyi si hasigaye ahacu gusa igishimishije ni uko n'abamwambuye ubuzima ejo bazamusanga ikuzimu ibyo byo da nyama nje kuba mumuriza gihana nawe Rita ariko se Marti ujya kuvuga ngo Samvura ntiyapfuye nibura wageze iwe ngo urebe uko igisaso bahateye cyashwanyaguje inzu yose kikaba cyashyize hasi hagasigara hahagaze igikuta kimwe gusa mureke n'ubundi gayaje kutwumva amagambo gihana mwana wanjye niba batapfuye naturangira aho bari ntabwo ndamenya aho bari ariko ubwo nta mirambo cyangwa inkomere byabonetse njye numva mfite icyizere cy'uko bashobora bahunze kuko nari nababuriye wowe se wari wabimenye Mariti ntabimenya se ntitwapangiye hamwe dushakisha imbarutso yo gutera abanyamuhumuro ahubwo mutegure kandi mugerageze kubibwira n'abandi mubure abanyamuhumuro ubwo gutera Samvura byarangiye byanze bikunze uyu munsi baratera amahumuro
Uravuga inkuru nziza se ko baba bahunze se Martine wakabyarawe. Niba ibyo uvuze ari ukuri Imana izaguha umugisha. Gusa icyo mbasabye nuko mwabikira ibanga kuko wamenye ko nakandagiye ahanga nanjye banyirenza. Yo Mariti, menye icyatumye Imana ikurokora amanuka nuko yagira ngo izakoresha ukize inzira karengane. Ahubwo urakomere ku ibanga. Ntuzabereke ko wahindutse rwose. Maze ugikomeza umenye imigambi yabo babesha kugira ngo urenganure abarengana. Nabo mvuye mu nama. Ariko murabe maso, ibyabazo ukira bigiye gusohora. Reka reka se. Agaco kare muba mukenga n'abandi nkawe. Bariye karungu. Reka reka. Igitayo kigabwe mu humuro kigombe kugabwa muri ijoro byanze bikunze. Reka reka reka. Gihana mwana wanjye. Chaipfu nanjye nshaharuguru tuburi abanyamuhuro murabarashize yo. Wahanye byo rwose tugende n'ukuri. Mana wakinze ingabo yawe gatabara ko. Yo, Imana tugende. Reka tugende rwose. Aburiye rwose nibyo pe. Ari ku rupfu akanyago gusafa kure nawe muzatsinda. Bahora n'iki? Rwose ubwo mperukana na Samvura kwari rwamutashyemo nuko ntasobanukiwe. Ndamwibuka mbwira ngo sinzagaruke gukuri we ntazagira aho duhurira mu nzira kamuhotera cyangwa wakansindiwe kumbi niwe rwaciraga amarenga nararanzira aramajyanye nigendere inshuti yanyine mbibi tubuze ingenzi pe sinzi ko tuzabona umugabo w'intwari nkawe rwose ariko se ubupe duterereye utwe no kujya kumushyingura iki naje tugapfa kugenda wenda twikandagira twabona bimeze nabi tukaba twanagarukira mu nzira ariko twagerageje koko urumva baravuga ko yishwe n'abanyamuhumuro none twikore ngo tugiye gutabara koko urumva bitaba ari ukwiyahura bapfa kure nibagira ngo tugiye gushinagura ariko se ubundi twaba tujya gutabara ndeko numvise ngo n'imirambo yabuze ngo n'imirambo ntayo nayo da ubwo se byaba byagenze bite ngiye icyo rwose nacyo numva cyane cy'ururondogoro uziko bashobora kuba babahisha ahantu bakaba barimo babatobanga babica urugaraguro buhoro buhoro bakazashira makuka baritsa amagara birababaje nabyo byashoboka muzatsi byashoboka we ariko se ubundi koko tutabiciyeho ubwo nibiyo mirambo itabonetse murumva yaba yagiye he koko ikibazo nawe se ko ngo abatabururaga ibyo binonko n'ibiti bashakisha bagendaga bahura n'utuntu two mu nzu gusa habe no kubona nakanyita kabene urugo mwe murumva ibyo bintu atari amabera koko nkamwe kwa mwe kumwumvise se nibura hari uwaba yabimenyesheje polisi ra ngo bapfe gukora iperereza barebe niba bamenya byibura ikirari cyabo bagize banabi ibyo byo ntawe nibutse kubibaza ariko ko byagenda kose ubwo polisi nayo byayegezeho iyo si inkuru yo kuyoberana sahubwo yo ntituzanagera naho tuyinaniza yewe ubwo ubona yirakomerewe rero ibibazo bya buri munsi koko burya rero ibyo nibyo tuba twamenye kuko biba bitureba buriya hari n'ibindi byinshi biba byazanywe n'abandi tutamenye cyane ahubwo bishobora kuba binakomeye kurusha ibyacu. Kanjye ariko murampunda sinoga muzatsinda nawe gakwa. Uko byagenda kose nimureke tugerageze kugera hakurya hari ibumanzi. Tunabaririze neza tumenye uko ibintu byifashe. Oya bapfa kurera ibyo si ibintu byo guhubukirwa bigomba gushishozwa neza. Uwapfuye yapfuye si ngombwa ko natwe tujya kwiyahura nk'aho tugiye kumuzura. Si uko muzatsi. Ibyo aribyo byose ndabona ibintu bigenda bifata indi ntera. Uko batangiye kugenda badukuramo ab'ingenzi tugomba kongera kureba uko twahura nk'inyangamugayo tugahamagazana rwa rubyiruko twakoranye imyigaragambyo maze tukareba ikindi gikorwa twakora ariko ntiduterereyo n'icyo cyemezo n'icyo naho ubundi nimucikije mu kanyagwamo hari umuntu uje hano yihuta cyane ahubwo se ko niba sasa n'agihanara ahubwo se simbona rero ashaka ibiti n'amabuye kandi abaye iki abaye iki mwakabyara nkazanye inkuru none abaye iki se ni ibiki none reka turute reka twombe icyo tubwira Aroma ariko inoza girahira kajya kujya ndebera yasitsemo warufite negere hanze kwihagarika mbere utaganira sigira ngo ndanayibona ko naho reka babaza kudukura imitima ngo ibitero biri mu nzira abanyamuhumura benshi bahunze bararoga bahunze marenga marenga ubundi se urumva koko abanyamubanzi badutinya ibyashoboka bose batakaswe kubera ko babonye batangiye kugenda bapfura usoro niko yewa batadagadwa oya muretse gatoya mama rwose bumva abasore bongere bakubyinire kakabyino niba kwizize wagutaramire wabyaye umugabo w'igikasi nkange rutagare nuko mfura yanjye ngaho gatere numve kana gatere
Ayaraga mbaze mbaterera kandi maze guhimba rona. Ubwo kuntu nafuye mu muhanzi w'umuhanzi. Cyo nkundi akananga yihubara. Urwishigishiye. Ararusoma. Urwishigishiye. Ararusoma. Bari barusoma se bamaha inka ahubwo muhimbe nyinshi tuzabona izo tubyina akurikiyeho mugenga ntambara ubukeye bokiyahuyakadahumeka zose nizijye zidutinya zimenye kwitwijuniza yose tuyitera umwaho igakunkumurikaariya bapfuye aritwe tubishe nende mubibona harya ngomba kubimenya yindigo ni ishema nayo bayishyize mu kagozi Neva, ce mi era cu două acolo? Nagie, va te zahura de jos. Na, uvole, e mona, ma acum. Zahie, da, mgri, mi ia. Ajde, cu fongori, mga mazen, de pe ochi zonge, la cuie, de la mâine, mă iei mans. Ndek, ije kumukanira umwana iyo kanyagwa singaho se batamuriza wanjahese mu bitaro mama rero nkubwire akazi kuyishe ntaririrwa nshaka kutubiriza inzoga so marata kanana amaze wanjye utere twizihiriza iki gitaramo n'umwana wanjye Eswe washije kurokoka ukanyagwa we. Ayiwe nashize. Nge nabashije kubakeka hamwe na babasore twari kumwe. Taganya sewe yaba ya yakiri makukara. Kuko basenyaga inzu bambwaga ngo rutaganira hehe hari hehe. Ayiwe. Eka data ntaga kuri kumwana wange rutaganira nzima. Meruka mwiruka nka muhunga. Bamaze kubomora ruri ya rukuta rwo hepfo. Aho naringe kumukubaza. Eka da buri wese yahunze ukundukwe ku buryo nabo basore dukubitanye muri uru rukerera bangara. Nabo ngo yabo basenye bageze bamuno. Niko se. Iwanje ho hameze hate kana. Iwanyo habaye miyonga ntari bate cyangwa igiti. Gihagaze wabona Nukuri Deka da, vyarangi Mbego rupfu rubiwe Gize kuvunagurwa n'ibintu ngo byanyukubitaguye hoyo None ngo bananwikiye koko Nyamumanzi bankoze wowe Yu, barakanyagwa gusa baraka Ahubwo kwa rutaganiraho nibura urabona ko yapfa gukuraho utu tubati Akaba yanatwubakisha akaruri ko kubamo Nukuri Dore ndabona n'igikoni cye basize gihagaze da Wabeho n'ibitakongotse byose biri hasi ndakurahiye bakobwa bakowe se rwose ibi bintu biragarukira he koko tuzabaho dute none se bateye ingo zose kana cyangwa bibasiye iwanjye n'umwana wanjye gusa mbonye bateye henshi naho batageze ngira ngo n'umwanya babuze simpuye babagiriye abanyamuhumuro benshi barimo barangara ku gasozi babuze amashyo rwose Hari fashe ni buramu mayira urabona bimeze bitekana. Je birasa n'ibyahosheje. Ariko nyine nta wamenya wenda baracyatwubikiriye. Kwadukoze hora batwitse basenye. Mbese ntabi batakoze n'ukuri. Niko yo kandi nabo bishe se. Ereka ngo abantu benshi bari bababuriye. Bahungakiri kare ku buryo byabaye abake ari bo bakiri mu ngo. Kandi natwe
bari babitubwiye dukomeza kuvunira ibiti mu matwi twumvaga batanabasha kudutinyuka ngo baze kutugira nabi vena kakageni kananga we cicicicicica ahubwo ndumva umuntu uragera hariya mu gikari yaba se ari uwo bagize intere bakamujugunya hariya mu gikari kana ugira ngo se ndabasha no gukandagira kananga we yambaye wamubisakura mu rurimi rutarasohoka ye baba kananga we ngwino urebe nirutaganira bazirikiye hano inyuma y'iziko we yowe we yuu mbega batindi yuu dore bamutsindagiye n'ibitambaro mu kanwa kananga we rutaganira mwana wa yiwe mpeka bagome we dore uko bamugize bakanyagwa reka gukuremo ibyo bitambaro ngo gucengeze mu kanwa rutagani reka gukuremo ibyo yewe ariko rwose ubu ibintu biragarukira hano koko gira vuba umuziki ureka kananga we dore ngega nk'ano kuboko nako kwavunitse ko bari bana mu pakebo biba byinshi rakanyagwa Ejubizi kananga we afishe mwana wanje dere burya nakomeje kwihagararaho numvise bagiye kungeraho uko nyina muri radiri muri adresse banguye mu kicu ubagwamo ukanyagwa nanjye afashe banza nanga mu gikoni barakonyagu barani bavunya maguru bese no kwa dukora nuko bikanze mirindi y'abantu bakagira ngo nabashinzwe umutekano bakiru abahundi baba bakwishe bo kwa babirangiza mwana wa niko yiri gufa ngo nimwongere no kwakora we banyishura bozo bo kangaje bavu nimbe barakanyagwa dadi akira mfashe iki gikarito tugicengeze hano munsi y'igitanda ahubwo se yureka tukabanza mi imifuka ko ari yemereye mugenga mugabo wanjye oyiriya yo turayishyira mu gisenge sha abanyamuhumuro bazongere batwirateho rahera ko nabo batagiye kwangara nk'uko batwangaje iyo bangaye se twe bari bazi ko tutari abantu ngo bose bakwiye imishwaro babuze amajyoboka ngo kugase oya nibakomere bumve kuko ari nabo ukayisanga imbere reka imvura ibakubite nibwo bazumva ko natwe twarebiremwa sha yewe icyanyereka rwose babagome b'umuhumuro uko bamerewe ndakubwiye ngo ubu baratitira oya nabo ni bumve rwose twaberetse ko tutari agafuka imvugwa rimwe nabo se byabagira bamwe mu bakomeye usanzwe uzi twabagize imbuzi nyambuzi bazongere kuzura umugara wa mugani ndumva batatinyuka wese kandi ninde winjira udakomanze yewe utwinjirana dativa we ugenga we ishyano ryabaye noneho baratwe ishyano ryabaye nimusohoke murebe impunzi n'uruvunganzoka nyumvira yuranara ntigeze ngo hari n'ikintu ushaka kutubwira nawe mbwa impunzi bari bahunga se tutarabarenza impinga nimba ubafitiye impuhwe se wabakurikiye oya wimbwira icyo dati uzi ko narembo n'umuriro umuriro mbese umuriro gusa gusa ariko se wasaziriye aka kanya wiyibagije ibyo wakorewe n'abo wiha kugirira impuhwe mwihorere yibagiwe ko bamusaba we ko batazi kugiriye cyangwa urumva twari kureka guhorera uriya musaza samvura n'umufasha we Anastasia bivuganye ejo bundi no mbega umuriro we mbega umuriro n'ubundi biramva mu mutwe we rubanda mwibagirwa vuba koko mwihorere twe turi mu byishimo by'uko intego yacu twayigezeho nawe uririza ubu ahubwo turimo turiga umugambi wo kubashwiragiza bakavana hariya bahungiye nawe uratubwira ubusa gusa nyamara mugenga nawe dative ubanza mwasaze dusara dusari nubwo abanyamuhumuro bari mu kaga n'abanyabumanzi ntitworohewe icyoba ni cyose rwose bamwe bagiye guhunga abo ntibabwoba nyine cyangwa ni nkawe bababajwe n'ibyabaye ku macuti yabo ntawe batangira bareke bohowe bafite iyo bajya si nkatwe nanjye ntyo dati bareke bahunge baringa abaka bateye ubwoba se ko twabajegeje nta n'uwakopfora ibyo mbabwira ko ariko birira genda ubishoboye ahubwo mwatanga ihumure kuko rwose kubera ibyareye bibaye abenshi mu banyabumanzi imitima yahabye yuriya ntukomeze kutubwira amateshwa unava aha ngaha niba ukomeje kuvuga ubusa
nubundi ntitukuyoberwa. Singaho yose se we ntari mu bari banze gutanga umusanzu wo kugura intwaro. Uzi n'ikindi? Va hanga hani udashaka kwakura imbayiruka. Genda ikomeza kudutera ubumwako. Nagende rwose. Imbere wahereye kugezana n'ubu. Uzatsinda se wowe kutiruka ushaka ihema ngo natwe dutangire turebe uko twakubakaho twikinga. Urabona dukomeza kuba kuri aka gasozi koko? Ndashakisha se nshakishirizayo mukakibi kureba n'abandi bashoboye. Ariko se rwose ubu nta n'uwanyaruka ngo ajye muhumuro rwose arebe ko wenda hari n'akabati kaba kasigaye. Afe kuzana turebe uko twagondagonda akantu twikingaho imiyimbeho koko. Uzi ko burya ntari nzi kuri umutesi bene ako kageni. Uburareba ugasanga ibihumbi n'ibihumbagiza biri aha byabunze gusa koko. Ukurikiye ayo mabati se ukaziga ubuzima wabutiyaho koko wa mugani ntawapfa kwishora. Reka dutegereze wenda bagira neza baratuguruka badushakirisha itingi turebe ko twakwigenza. Yewe cyakora ndabona bapfa kureraje hano harinda hari cyatumarira bapfa kurera se wowe haragakuru ko murugo wababashije kumenyara. Yewe bambwiye ko ngo inzu babomaguye bagakuraho inzugi ariko ngo iracyahagaze. Yewe rega no kwihangana nta kundi ko atari urw'umwe se wabona imbaga y'abantu iraho karira koko. Oya byaba ari nka bya bindi byo kunyagirana n'abandi utinge natuze kubarusha hose bakabe no kugerwaho n'ingaruka nkizi nta kutari waragize ngo zikumire rwose. Ndaza ko intambara idatoranya muzatsinda wagira ukuri. Kananguriya se ko ndeba kikijwe n'isoresore yakoze iki kandi none? Ubwo ni za nsoresore batangiye ibitekerezo. Ni byose se babiteje. Ese ubundi nta makuru yo kwarutaganira na Jemi? Nta makuru yenzi ariko nawe wasanga ari hano mu ntano. Abantu bangana batyo bamenye hari n'udahari. Nyamara mwabwiye mushatse rwose mwatwumva ibyo mbabwira. Reka tubigeze no kuri abasaza rero twumva ibyo inama batwungura. Mwakumva inama mwabasaza. Iki se mutugishaho inama kana? Umva abashe ndabwira ngo turebe ukuntu twakwisuganya kiugana imitungo yacu no kwihimura kuri rebanya mu manzi. Reka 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 twatse. Nange byo se mutemwa abasaza. Oya. Ibyo rwose kananga ibyo nange se nabyemera. Kananga ngo ugurashaka gukomeza gushora abantu mu mvuru ruko. Ubwo urumva cyari cyo gisubizo cy'ibibazo turimo koko. Ngaho mubwira. None se iyo muza tugashyira hamwe tukarwanya umunya mu manzi hava kagera. Oya. Aba tugara gushaka gati. Jyana ibyo bitekerezo byawe hirya kana. Urumva neza. Ingaruka zabyo turazibona. Urumva. Twara nazibonye kandi. Jyana Anastasia soto zagumye twishakwa yirana amaherezo azaba yahe koko. Sambura se urambaza ngo ngusubize iki koko? Ibyo bitero umva byaraye bigabwe imuhumuro se urumva bitasubije ibintu rudubi. Ubure kumbwira uti dushimira Imana kuba bataramenya ko twihisha hano. Yewe, ibyo byamenye ko twihisha aha. Bira gutera muhumuro bari kubanza kutuvana ku isi rwose. None se hari umunsi bamugenga nambara ubukeye batavugaga ko turi abagambanyi. Ntawe nyine urabyumva ko mbere yo gutera bagombaga kubanza kwikiza abo batavuga rumwe. Ariko si ubu rwose ibintu biraganaye. Irwa se riragarukira he Imana yanjye? Torere ndabona Yuliana aje wenda yaba yamenye byinshi akadutekereza uko byagenze wakanyagwa. Ujamoroze ko twari dutangiye no guhangayika Yuria. Yuria, bite. Yabona Zitaziana Sambura mwe. Icyo kintu mbabwire. Bimeze ibintu byakomeye. Muhumuro yaraye ibaye umuyonga. Iki? Tuza neza ariko tubwire neza Yuria. Wumvise ko byagenze bite? Ngo hatewe bande. Byagenze bite? Tubwire. Bateye abantu benshi. Cyakora namenye ko nta wapfuyemo. Gusa basenyewe baratwikirwa, barasahurwa yewe. Aya, nakumiro gusa. Ntanaga kuruko kwa zatsinda se yewe nawe ngo bamusenyeye icyo namenye nuko ubona bari kuri wa musozo uri haruguru hari kabugufi yewe ubu ni imenzi zose ziteraniye na zitazi ariko se rwose ubu aya mahana akomeza kugwa iwacu abantu barebera bakicecekera koko ibi bintu nibyo ubu koko ntacyo twari dukuye gukora ngo duhoshe ibi bintu uretse ariko na Stasia yeruye nakomeza tubwire ubusa hanze ibumanze ibintu bigifashe bite
Samvura surambaza abantu bahiye ubwoba birumvikana hari nabashaka guhunga kuko babona kuko byanze bikunza abanyamuhumuro batatereriyo bese ibintu byadogereye hanze ahangagereye wewe byadogereye ko birakomeye ariko nanone se abantu bakizagira ubwoba kugeza na ryari ubu se koko turaguma hangaha muri inzu Samvura nawe yuriyana koko aho kugira ngo bazadutsinde mu nzu koko mwaretse natwe tugahunga koko tukazapfana n'abandi ikintu kimbabaje rero nuko ndumviye kwa mugenga yaritsize ngo bagombe basange abanyamuhumuro aho bahungiye ngo maze babameneshe bagende ngo be kuzongera kubarizwa mu butaka bwa muhumuro de nukuri iyo niyo migambi ya mugenga no tujye mu ntambara zidashiraho kanyago rwose wa mugani Anastasia yakwiye igisubizo bwangu rwose abantu bagashyitse umutima hano imana yarengeye kuko noneho niba ari uko bimeze rero turapfuye turashize we turashize pe ubu se twe turagana he koko turagana urwahehe imana yanjye rwose ubu nabuze icyo nkora n'icyo ndeka ubu se umuntu atekereje no guhunga yahungira hehe imana y'Israheli we ibyo ari byo byose ntitwakwinumira tugomba gushaka icyakorwa byanga bikunze icyo mwatekereza gukora cyose rero mupfa kugikora n'ubushishozi kuko hanze ahangaha bazi ko mwapfuye Manyobwe se ko ndeba usa nawo nta n'ikibazo ufite ibitero byare bigagwe nayo muhumuro nibyageze wawera Ubu dukuntu numva ndohota ariko Ye kuko abantu batewe se manyo Oya nisimye ko abantu batewe Usi kutangaje rwose Ariko nsimitsirwa nuko iwanjye ho batahasahuye Ay Insanduro uko na rusite bamaze kumbwira ngo mpunge ariko rukiri Nana kinguye nsanga nibidomoro by'urwagwa byose bikirimo Nabana yo wagize amahirwe manyo Nje bagiye wanje mu kabari baramenagura inzu bakoraho mbese ubusinzi uko nzongera kubyutsa umutwe Nuko ihangana nuko naye makazi yose bayatwaye Umva manyobwara ndakubwiye ngo nta n'icupa ryo kubara umuti bahasize rwose Gakwa ihorere nzagusumbutsa rwose ubwo nge nagize amahirwe bakaba batansahuye Uwancumbura se manyobwa ukanamahomba koko Aho mwago tarife Kari akabari kanje se wumva ari ifunganywa ku buryo waza ngo ubudahurambi ku musaya gakwa Humura Ubwo se koko urumva nabaho nsembera n'umuryango wanjye manyobwo tukageza ryari Abana umugore Umuryango se nibyo nakubwiraga Bo wabadekera hariya mu nkambi Wowe ukaza nka guhitumbi Reka buriya twanakora umusinga ku buryo twajya ducururiza hamwe ubwo uri umuntu ubimenyereye Ariko uzi kuri umushinyaguzi manyo ngo ntabanje kuko nze nsange manyobwo urumva ibintu bishoboka Ushinyagurira iki Oya uranshinyagurira Ahubwo nsaka kuguhoza amarira watewe na bariya bagome kandi nyamara ubitekerezeho urebe usijya bawe maze unkurikire urebe ko manyobwa ntazagutera umutwe mwiza ariko nanjye nyine ukajya umarirungu niba riryo ibyo nakenera byose reka nibyo gakwaya rwose reka nikomereze nigire mu nkambi ndumva ibyo mbwira ari ukunyina ku mubyimba oya niyo mpamvu ntago ari ukugukinaho intambara iragatsindwa gusa nta kintu nabona mvuga cyokora n'abaduteje ibibazo nabonye nabo batorohewe uzukundukananga mu kanya wa muteye utwatsi ashatse kuzamura itiko bamwe karetse da nuko tadira utaganira uko ameze yaboza bamuheka ngo bamujyane kwa muganga abazane nka ari ku muhanda aratega abahisi n'abagenzi yaba arabonereza ahubwo ko nabakamuhitse bose bahunze yihangane natwe twese twihanganye ayiwe mukanduti baracyarimo kuka ko numva ngo umumuro baraye babirayemo turiho tutaro kanyagowe batamuri amazu batwitse ibintu basahuye abana baburanye n'ababyeyi mbese ubu abantu bari ku gasozi babuziyoberekera no kure baba we ni wacu kwa mama ni wanyu karutaganira hose bahatwitse aha ahubwo se wahabona ni bwe rigeretse kuri indi iwacu bamenaguye inzugi babomora n'inzu ku buryo rwa ruhande rwo hepfo rwose rumwe rurimo icyumba twararagamo rwagiye hasi rwose babasanze mu cyumba se oya tware tutararyama ubwo rutaganira yari yatumiye amacuti ye na utayobewe bataramiye ku mayoga ngo bishimiye ko Samvura yapfuye dawe nuko bigeze mu masaa sita kumva batangiye gukuraho inzugi ubwo ko twari turi aho tubyigana dusohoka twiruka rutaganira abanza gusa n'uwihagararaho yumvise bikomeye bikuta by'inzu bitangiye kwitura hasi aca mu idirishya inyuma agisimbuka ngo baba baramufashe bamuzirikira harya mu gikoni barahondagura bamusiga aho bazi ko ngo yapfuye ubu ni intera agaramye aha hirya mu bitaro gacwa mana yanjye we icyo twabonye mama se we yabashije kubacika yewe mukecuru we nyine kubera nyine n'agasamusamu yari yafashe yabuze uko asohoka ajya munsi y'urutara inzu bayimusenyera hejuru
ariko yagize imana ntibamubona ubu nawe yavunitse ukuboko no kuguru kw'iburyo kubera igiti cyamwikubise nawe ubu ari hari ahirya mu bitaro naho byagize rero bose bari mu bitaro aha nuko bimeze nyabwo cyo kuri imana ishimwe niba bagihumeka rutaganira mushyize muri sare y'abagabo naho mukecuru we musize mu cyumba cy'abagore ibintu uko bimereye amayobera noneho ndabigira nte koko urambaze se rwose batamuriza ngo nkusubize igiko nangiwe na shuri ubwo nuko kubaza na se nta karingiti nta gatenge shwi byose basahuye batwaye mbega ugerageza ngo birankoreraho ibyo ari byose nubwo kwa muganga bari bataransezerera reka mbyuke ngende n'ubundi sinarindyamye ngo nzabyukane amahoro ya muhumura na bumanzi ugeze kandi nkubwira ko hose habaye amatongo batamuri ibintu byadogereye ya migambi mibisha y'intagondwa z'ibumanzi yashyizwe mu bikorwa nakumiro gusa batamuriza se uri yarerekeza urwashye naho ubutaha musigewe yayimuhumuro na bumanzi hakimetse ingamwe z'amahoro muzitangwe hari urwango n'izimera imizi irashora ikabura ishinga Nabashize hamwe akera kumbo dozo rukundo shuti.